Yes guys, muraho neza, bifurije ikaze aho muri muherereye hose. Yesu abakomeze kubana namwe. Muri ino video rero ngiye kukwereka uburyo ki ugiye kureba amanota bya nyabyo, kuko nta kuvuga ngo bakoreye, kuko hari abantu bari kureba bakarebona ibitari byo. Niyo mpamvu rero ngiye ngusabye ino video yihe like, igere ku bantu bayikeneye. Hari abantu benshi bayikeneye. Ubundi rero uraba hari ikintu gikomeye uraba ukoze ngo. Ibindi rero, bana nanjye muri ino video kuri ino channel. Ubundi rero ubane nanjye, byose ndabikwereka mpaka ino video irangiye. Ngiye kukwereka uburyo ki ugiye gukoresha ureba amanota bya nyabyo, apana ibyaza kuza kukubeshya cyangwa se ukabona amanota atariyo biri kubeshya. Bo nibyo rero ngiye kubana nawe muri ino video. Nkubwira ngo rero mbere y'uko dutangira, yes, sura channel yacu Uranamine, icaho ikwereka uburyo wakorera amafaranga nta gishoro. Niba utarakora subscribe, uyikore. Buri kiganiro cyose twauploadinze, niba wumva twajya tubana rero, kijye kibasha guhita kikugeraho. Si ibyo gusa kandi, tukwereka nyine uburyo wakorera amafaranga nta gishoro. Tudatinze rero, yes, tudatinze rero, ubwo urakupa telefone yawe. Numara gukupa telefone yawe, uze urebe Chrome yawe, ufungure Chrome yawe. Ndakeka dore ngiyi, ku bantu batayiruzi, dore ni aka ngaka. Oh, igifunguka urandikamo ibi bintu ngiye kukubwira. Nawe rwose urabasha kwirebera ikizami cyawe cyangwa se ikizami cy'umwana wawe, niba ubikeneye mu buryo bworoshye, umenye niba koko wowe wimenyera amakuru. Apana, hari abantu bari kujya kureba bakababwira atariyo. Niyo mpamvu nkoze n'ino video kugira ngo byose mubirebe. Uraza hano muri search wandikemo SDMS. Ndakeka hano uri muri no kuyibona, iyi ngiyi yanditseho ngo SDMS result, niyo uhita ukoraho. Yes, kugira ngo rwose uraza uhitemo iyi ya National Exam Result System. Ndakeka muri kuyibona aka ngaka. Ukigera ahangaha uri kubona aha bakubwira hano ngo input index number. Yes, ahangaha rero bari kukubwira ngo shyiramo ya mibare uwo mwana yagiye yandika, cyangwa se iriya yose wagiye wandika kuri booklet, ariryo wuzuzamo byose. Ubwo reka dufate urugero hano kugira ngo byorohe nawe tubibone. Uraza ukandemo, wandike 37. Uru ni urugero wenda rwa code ngiye kuba nanditse. Wenda reka ngiye nshyiremo iyi ngiyi. Niba ari primaire, urandikamo PR gutya. Niba ari segonderi, urandikamo ORC gutya. Noneho reka wenda turebe uyu wa primaire. 2025. Iyo usoje rero uhita uza ugakora hano kuri get my result. Sorry gato, impamvu bari batubwiye gutya ni ukuvuga ngo twebwe twanditse code nabi. Reka twongere tuyisubizemo. Yes, ngira ngo rwose hariya twa twanditse nabi, ndakeka urahita ubibona. Urugero rw'uyu mwana, urabona ni umunyeshuri yitwa Ndayizeye Leonard. Rwose nk'uko ubibona, ndagira ngo urebe performance yatsinzeho nyine. Uhita uza hano ukareba amanota yatsindiyeho. Urabona yuko ari amasomo bakoze, ni amasomo 5 yatsinze kuri iyi performance. Noneho uramanuka ukareba ikigo bamwoherejeho, uraza hano kuri school placement information uhita ubibona. Noneho ikindi hano ku bijyanye rero ubwo no kureba amanota uko yagiye ayatsinda, urabona nk'iri rya social yazanyemo 90, Ikinyarwanda 81, SED azanamo 91, English azanamo 86, imibare azanamo 70. Uri kugenda ubibona rero uko byagiye bigenda. Rero nakubwira ngo rero niba rero nawe wari utarareba ibyo bizami, rebera umwana wawe. Kandi ikindi nakubwira hano, ushaka kudownloadinga ukora hano kuri download, ubundi rero niba wajya uyakenera bigahita byibika kuri telefone yawe. Ubwo rero tudatinze rero tubane nawe muri ino video. Hari video mbafitiye nka kiriya cyumweru ibereka uburyo ki wakorera amafaranga bya nyabyo, kandi muzabireba. Rero nakubwira ngo ntugende udakoze subscribe kuri ino channel rwose, hose niho bibera. Sawa rero, tubane no mu zindi video, Imana ibarinde.